Reka nongere mbasuze mwese abantu mubana natwe umunsi ku wundi nukuri ni ibintu twishimira. Uyu munsi rero tere montagne iratangiza ku mugaragaro ikiganiro gisa izajya ibagezaho. Ni ikiganiro uyu munsi twise Waba WARUBIZI. Nibyo tuzajya tukibagezaho kumwe n'icyo mwari musanzwe mukurikirana ubusanzwe twise menya byinshi. Iki ngiki cyo murakizi cyane. Rero iki kiganiro gishya tubazaniye tukagerageza kukigira gito cyane ndetse gito cyane ku buryo kitarambirana. Ni ikiganiro tuzajya tuvuga ku bintu bitandukanye bitangaje kuri iyi si muri rusange, ndetse uyu munsi turaza gukomoza ku bintu bitandukanye utaruzi bishobora kwibasira ubwonko bigatuma budakora neza. Ni ikibazo benshi bazi mu ndimi z'amahanga nka mental forge, aho akaba ari mu Cyongereza. Nk'ibisanzwe rero njye wumva kuri mikoro nitwa Samuel Mugisha. Ikaze mwese muri iki kiganiro cy'uyu munsi ni Waba WARUBIZI. Iki kibazo rero cyo mu bwonko kizwi nka mental forge ni ikibazo ubusanzwe kizwiho kugira ibimenyetso nko gukunda kwibagirwa, kutabasha kwita ku bintu, ibibazo bijyana no gufata mu mutwe, kutabasha kuguma ku kintu ngo ugikore kirangire ndetse nibindi. Uretse ko nanone hari bamwe mu bantu uyu munsi bavuga ko mental forge yaba ari umunaniro w'ubwonko ahubwo. Uyu munsi rero hari bimwe mu bintu bishobora gutera iki kibazo bakita brain forge. None se waba warubizi ko mu mpamvu zishobora kwibasira ubwonko bwawe ntibukore neza harimo na stress? Kubatwa na stress rero mu buzima bwawe ubusanzwe bitera kuzamuka k'umuvuduko w'amaraso mu mubiri, bikagabanya ubudahangarwa bw'umubiri ndetse bigatera gahinda no kutishima ubusanzwe. Uretse ko bitera n'umunaniro ukabije by'umwihariko mu bwonko, ndetse iyo ubwonko bwarushye bikaba bibukomorera cyane gukora neza. None se waba warubizi ko kudasinzira neza byibasira cyane uburyo ubwonko bukoramwo imirimo yabwo? Nibura iyo uryamye amasaha 8 ku 9 buri joro uba waruhutse bihagije, nibura icyo gihe ubwonko buba bwaruhutse neza cyane bikanabufasha gukora neza. Rero urasabwa kujya uryama ayo masaha nibura 8 ku 9 muri buri joro. Hanyuma se waba warubizi ko nanone imwe mu misemburo nayo ikorwa n'umubiri wacu ishobora gutera kudakora neza ku bwonko? Nk'imwe mu misemburo rero nka progesterone ndetse na estrogene, iyi ngiyi ikaba ivurwa mu gihe cyose umugore atwite, iba ishobora kwibasira ububiko bw'amakuru mu bwonko, ndetse mu gihe cyo gucurana bwo ku bagore wa musemburo twavuze witwa estrogene uragabanuka, ibintu bitera gukunda kwibagirwa ku bantu bacuze batakibyara, abo ni ku bagore. Amafunguro nayo rero ufata abashobora kwibasira uburyo ubwonko bwawe bukoramo, kuko nk'urugero vitamine B12 iri muri vitamine zifasha ubwonko kugira ubuzima bwiza buzima. Kubura kwayo rero birumvikana biba bishobora gutuma ubwonko budakora neza. Ingano y'umwuka mwiza duhumeka rero nayo iri mu maraso ishobora kugena uburyo ubwonko bwawe bukoramwo. Mu gihe cyose amaraso atabasha gutwara neza ingano ihagije y'umwuka mwiza duhumeka ubusanzwe tuzi nka oxygene, ngo yawugeze mu bice bitandukanye by'umubiri, umuntu abashobora kwiyumva nkaho ananiwe ndetse no mu bwonko budasigaye. Imwe mu miti nayo rero uyu munsi ishyirwa mu majwi mu kuba ishobora gutuma ubwonko budakora neza. Iyo ikabamwo ibinini bya chemotherapy, ibinini bifasha gusinzira, ibinini by'umunaniro, ibinini bigabanya uburibwe, n'iyindi miti nka statine ituma rwose mu buryo bumwe cyangwa se ubundi ubwonko budakora neza. Abantu rero bafite umubyibuho ukabije nabo ngo bakaba bakunze kurangwa n'iki kibazo cya brain forge, aho usanga umubyibuho ukabije nawo uri mu bitera ubwonko kudakora neza mu busanzwe. Uyu munsi rero wowe uyumva udatekereza neza, abaganga bakubwira iki? Barakubwira bati gerageza ukora imyitozo ngororamubiri, nibura bakakugira inama ko nibura ku bantu bakuru wakora iminota 150 mu cyumweru ya myitozo twe twita ko yoroheje. Mu gihe waba ukora ikakaye ugakora iminota 75. Barakubwira bati rero sinzira bihagije, usinzire neza ku buryo rwose ubwonko buruhuka neza, aho bavuga bati ruhuka amasaha 8 ku 9 buri munsi. Ndetse banatanga n'inama ku bantu baba bafite ibintu byinshi byo gukora ndetse bakaba biyumva batabasha gutekereza neza byoroshye. Barakubwira bati gerageza wirinde guhuzagurika, igihe cyose bishoboka shaka ahantu hatuje hacecetse, wite ku bintu byawe ndetse ujye ufata akaruhuko mu buryo bubaze, ku buryo bigufasha gukora ibintu byawe neza. Nkuko twabivuze rero, umuntu ufite iki kibazo cya brain forge
arangwa no gutinda gusesengura amakuru. Gerageza wake ubufasha rero inshuti n'imiryango aho ubona bikenewe. Gerageza kubika ibintu bikunda kubura nk'imfunguzo ahantu hamwe buri gihe, ibi bizagufasha kutibagirwa. Ikindi kandi agana muganga mu gihe cyose ubona bikomeje gufata indi ntera. Dusoza rero brain fog akaba ari ikibazo kibasira ubwonko ntibubashe gukora neza ndetse no gutekereza neza, aho usanga giterwa akenshi na stress cyangwa se umunaniro, ifunguro rituzuye, kudasinzira neza, imiti imwe n'imwe nk'ibinini bifasha gusinzira neza, ibinini by'umunaniro ndetse n'izindi mpamvu. Gerageza rero wite ku bwonko bwawe kuko ni igice cy'ingirakamaro. Icyari ikiganiro waba warubizi, ugikurikirana kuri channel ya YouTube ya Terre Montagne Rwanda, ndetse wabanaga nanjye Samuel Mugisha kuri mikoro. Uyu munsi reka tube dusoreje ahangaha, tuzasubire ubutaha.